ibihe byiza kuriho ukurikiye kigali nyuzi ndagusuhuje kandi nguha ikaze muri amakuru ndetse ndakwifuriza kugira ishya n'ihirwe mu byo ukora umunsi ku munsi kuri ugeze hano bwa mbere tuguha ikaze kandi turakwizeza ko ugeze ku isoko y'amakuru yizewe hano mu rwanda ariyo kigali nyuzi ishakiwe rukumbi rya makuru yizewe hano mu rwanda aho tubagezeho amakuru agenda atandukanye aho tubagezeho amakuru acaca hirya no hino kandi akaba ari amakuru y'ukuri kuko ubusanzwe tuzirana n’ibihuha mu nyemerewe twihuse cyane amakuru yacu y'umunsi tuhere mu karere ka kamonyi h'umunara w'amajyepfo aho humvikanye ishyamba rikomeye inkuru y'incamugongo inkuru yateye imiborwa abatuye mu karere ka kamonyi aho umusore yatewe icyuma na mugenzi we amusiza umukobwa ushobora kwibaza stacy uyu musore wishwe yabarinde ese aba bamwisheho abari bande mbese uyu mukobwa we waba waraje kuba yasizwa umuhungu we yabarinde ese niki abaturage cyangwa se inzego z'ubuzima rusange zaba zatangaje kurira irishyano ryaguriye aka karere ka kamonyi bigatuma benshi bahamuka abandi bakagira ubwoba bukomeye ibi byose ko ari tugiye kuza tukuvira imuzi n'umuzingo nyuma yo gufata akaruhuko gatoya ntongiye kuba ari ikaze ko mwese mwuduhe mutwe kakoma udukurikiye ndakwibutsa ko iyi ari kigali nyusukomeje gukurikira ishakiwe urukundo ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu rwanda turagusaba ko waba inkunga yawe uyu munsi ukaba wahariwe munsi y'ayo makuru ahanditse ijambo sabuswebu cyangwa se abuntu ukahakanda haza n'akazugiro ukahakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu makuru ndetse n'ibiganiro tudahemba aho gutegura no kugezaho mu nyemerewe twihuse cyane imboni za kigali nyuze inkona akomeje mbikubwira tuzerekeze mu karere ka kamonyi aho ishyano riteye ubwoba ryateye benshi kwikanga abandi bakagira ubwoba bukomeye abandi bakavuga ko bitari bigikwiriye kuba bicyumvikana mu gihugu cy'u rwanda umusore akaba yaraje kuba yaterwa icyuma azizwa umukobwa inkuru yashenguwe batari bakeya ndetse abandi bakagira ubwoba aho abandi bagaye iyi nkuru aho abantu b'abagabo baje kuba bapfa umukobwa maze bikarangira umwe ahatakarije ubuzima iyi nkuru iteye agahinda yashinguwe batari bakeya ikaba yarumvikanye hagana saa tatu z'ijo ryo kuri ywa gatandatu taa cumi na gatandatu mu mwaka u bii na makumyabiri na kane ahangaha bikaba byarumvikanye mu karere ka kamonyi benshi bakagira ubwoba abandi bakagira urwikekwe abandi kuri ubu kuriubungu bakaarimo kuvuga ko iyi nkuru yabateye ya agahinda dore yuko ngibitari bikwiriye kuba icyumvikanya mu gihugu cy'u rwanda ibi bikaba byarumbiye mudugudu wa rushikiri akagari ka murehe umurenge wa rukoma aho mu karere ka kamyo nk'uko nabikubwiye hejuru aho umugabo witwa ntiyonsenga fabien w'imyaka makumyabiri n'itandatu y'amavuko bakunda guhimba amani yatewe icyuma na mugenzi we bari mu kigero kimwe ndetse bari barimo gusangira mu kabari akaba yitwa Hatanga imana Fideli w'imyaka makumyabiri n'ine aho yafatanyije na mugenzi kunzi kuba kubay bakora igikorwa e cya witwa dushima imana emmanueli bakunze guhimba nusurobo cyangwa se kanusu w'imyaka cumi n'icyenda y'amavuko uhatewe icyuma akaba yarahise ajyanwa kwa muganga mu maguru mashya ariko biza kuba iby'ubusa kuko byaje kuba byafata ubusa maze bikaza kurangira nyuma y'iminota mikeya uyu nguyu bari basogose icyuma mu mutima bikaza kurangira ahatakarije ubuzima mu kanya nk'akamanzaganya amakuru kandi y’impamo y'impamutukaba twayahawe n'abaturage aho batangaje ko aba bombi bahuriye mu kabari ndetse bahuriye mu kabari k'umukobwa witwa iradukunda Joseline nyiri aka kabari banyweragamo ngo bakaba baramutunganiye barimo kumupfa maze bikaza kurangira niyo nsenga fabien asohorwa mu nzu ku ngufu na dushyirwa emmanuel eka eyi nsuruwe cyangwa se kanusu nk'uko bakunze kumwita hano imureho ngakaba yaramuteruye amukubita hasi aribwo hatanga imana Fideli yafataga icyuma bivuga ko ngo n'ubundi yari asanzwe akigendana kuko ngo yari igihazi maze akimusogota mu mutima kuko yaje kuba yakimukubita mu gituza hafi n'ibere maze biza kurangira ngubu akomeje kurambara aho ngaho nyamukobwa akibibona akaba yahise asura abari bari mu kabari bose maze arirukanka ndetse n'abo basore nabo bahita bakwira imishwaro amakuru kandi ava mu baturage ba murehi avuga ko iyo hatangiye imana Fideli bakunze kwita hatanga atinywa cyane muri kano gace dore yuko ngo asanzwe ari igihazi kandi akaba asanzwe azwiho urugomo dore yuko ngo hari n'abandi bantu bayagiye agirara urugomo kuko ni umunsi yashize yagiye yumvikanaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye z'abantu yagiye ahemukira uyu mukobwa nyirabayazana abayazana akibona ibi byabaye akaba yisesora abari bari mu kabari nk'uko nakomeje mbikubwira maze akubitaho ingufuri agakizwa n'amaguru ndetse kuri ubu ngubu we akaba atangaza ko yari yagiye gutabaza inzego z'umutekano ahubwo ngo yahamagaye bakanga kumwitaba ubwo twakoraga iyi nkuru tukaba twamuvugishije maze atubwira ko yagiye kureba mudugudu ni mu gihe kandi amakuru agera kuri kigali yuzuye ahamya ko ku bufatanye n'inzego z'ibanze polisi daso ndetse n'inyiragutabara hamwe n'izindi nzego zigiye zitandukanye dushyira imana emmanuel mu gitondo cyo kuri icyo cyumweru yaje guhita afatwa ariko akaza gufatirwa mu murenge wa rundano wo mu karere ka kamogye ahangaha kandi akaba ariho yaje guhita atabwa muri yombi ndetse ahita ashyikirizwa polisi ubwo niyo nsinga fabiye yaterwaga icyuma ni mu gihe kandi yara agitakari aho ngaho ajyanwe kwa muganga ajyanwe ku kigo nderabuzima cya rukoma maze bageze babona nta kintu bamumarira bahita bamwohereza ku bitaro bya remera rukoma n'ubundi bifatanye n'iki kigo nderabuzima ibi kandi bikaba byatumye twegera ubuyobozi bw'uyu murenge maze bugira byinshi budutangariza aho batangaje ibintu bibyo bitandukanye bavuga ko urugo mu butarariro rukwiriye kuba rucyumvikana mu gihugu cy'u rwanda igihugu gishaka iterambere umunyamabanga nshinga bikorwa w'umurenge ya rukoma mandela inosa yahamirije kigali nyuzi by'uru rugomo rwateje kuba havamo urupfu avuga ko abigizemo uruhare bose ko uruhu ngubu bamaze gutabwa muri yombi ndetse ngo bakaba bashyikirijwe urwego rw'igihugu cya bwo gityifu mandela yibutsa buri wese by'umwihariko aha abaturage ba rukoma ko kwihanira bitemewe kuko atari byo na busa asaba kandi ko n'iyo haba hari impamvu itumye mutumvikana cyangwa se mugirana ikibazo ntawemerewe kwihanira kuko bashobora kwitabaza inzego z'ubuvuzi maze hakaza kuba zakemura ibibazo kugira ngo hazemo kuba havutsanya ubuzima nk'uko byaje kuba byagenda ahangaha nyakwigendera niyo nsinga fabiye akomoka mu karere ka ngororero aho bivuga ko yari umucumbitsi hano mu murenge wa rukomo mu karere ka kamonyi akaba ngo yari umushabitsi dore ko yakuraga ku k'umunsi ku munsi ndetse ngo akaba yari afite umugore babanaga mu buryo butemewe n'amategeko aho bari bamaranye amezi agera kuri atanu gusa iyi nkuru ikaba yumvikanye mu matwi ya benshi bakagira agahinda kubera ko uyu musore cyangwa se uyu mugabo yaje kuba aterwa icyuma bamusiza umukobwa kandi ngo n'ubundi yari asanzwe afite umugore bigakomeza guteza urujijo abatari bakeya bibaza icyo yashakaga cyangwa se bibaza niba yaba yarasagariwe ibi ngibi kandi bikaba byatumye tugerageza kuvugana n'uwo mukobwa nyir'abayazana maze adutangariza ibintu bigiye bitandukanye aho twamwaje niba yarahunze maze nawe magambo yagize ati “Njye ntago nigeze mpunga ahubwo nagize ubwoba kubera ko natinye ibyabereye hariya uyu joserine kandi akaba yatangaje ko kuri ubu ngubu yahise abimenyesha inzego z'ubuyobozi ariko tukaba twaje kuba twamugira inama y'uko yajya kuri polisi cyangwa se kuri rib maze akaba yatangayo amakuru kugira ngo abakekwaho ko ba banki y'abayazana buri rupfu babe babihanirwa aba bombi kandi ubwo twakoraga aya makuru bakaba bamaze gutabwa muri yombi ndetse bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya ribu ya runda mu gihe gitegerejwe ko boherezwa irukoma aho bakoreye iki cyaha maze bakaba babiryozwa dore yuko bakoze igikorwa cya kinyamaswa ni ntangakaye dusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose imana ibarinde ndakwibutsa ko iyi ari kigali nyusukomeje gukurikira ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu rwanda